yo imirijo n'imihamirizo ikinimba imigani n'amahamba sakwe sakwe nizibagirane sakwe sakwe nizibagirane nyini nanga ndetse n'imisha yayo imirijo n'imihamirizo ikinimba imigani n'amahamba sakwe sakwe nizibagirane sakwe sakwe nizibagirane sakwe sakwe nizibagirane Wanda, oh, churanga, himbaza chikari,
abakurambere b'intwari z'u Rwanda bitanze batizigama bakaruhanga rukavamo urukombe rukavamo ubukombe abo ngabo ni bo tuvuga hobe hobe rero bene rage bene imana iri ni ijwi ry'Imana gasani menge muri kibogo hano kuri radio Imanzi ku murongo mugari w'1.5 gice kimwe FM ku manda ya Kanyirambare tuje mu gitaramo nyigisho iteka kigaruka ku kumenya gakondo yacu n'umuco wayo kugira ngo abagabo b'igitaramo bagezeho indasano zabo ndetse n'ababanjirije hagamije kukwisuzuma tukagana mu rwigero rw'andiga wandigaye mu bugororoke butuganisha imwima nuko tukima tugashirirungo nk'uko bisanzwe rero ndira kimurekezi ku muzindaro wa kabiri ndi kumwe n'ingabo ya rubanda ngabo ya rubanda turagushoje cyane kibaho mureke muraho cyane namoro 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 y'Imana ye namwe shema ry'u Rwanda muraho muriho mureke muraho cyane uriho yego ndaho namahoro namahoro yego turi kumwe rero namwe nitubaheza muri iki gitaramo muri izi nyigisho aho muri buze kuduhamagara kuri 0788 33 56 59 cyangwa 0773 76 96 66 hanyuma rero babandi mushaka kutwandikira kuri WhatsApp mushobora kudukwandikira kuri 0788 21 79 ni nayo nimero muherezaho SMS tubibutse yuko zo ubu ngubu tuba twanatangiye kuzakira rwose nta nenge nta kibazo cyo kuzakira mbere kugira ngo ubwo tunagende tunabusoma gahoro gahoro gake gake uko igitaramo kigenda kirimbanya yego ureke utabakurambere b'intwari bitanze batizigama baritanga u Rwanda barugira ubukombe wa mbere muri bo rero ni umwami Gihanga yego twabivuze kenshi ko yahanze u Rwanda ariko uyu munsi nari ndwanye kubera Gihanga wahuye n'urwaye nahuye n'umuntu umuhakana ari turwanye naratse kurwana nari ntabwo ngira ngo se kuva ngo wa mbere ndabwira ndija ni Gihanga gahimba kibambura mushyirahe menge uramushyirahe kazi uramushyirahe yenda abo ntibajyaga uramushyirahe oya nibarira ukuntu abo yenda yavuga ati sinari mbaza ariko nagihanga naramwumva koko nibaza ubundi nuko atatangirana natwe ngo yumve amazina yawe n'amateka yo mwibanze ariko rero ngawe Rwanda rero umuntu uramurenganya akamuburanire ngamura nawe turarwana amaherezo namubarije uretse maze nkubwire namubarije none ahiswe buhanga urahaza ati none se mu rugero ntiyarahitwa ku Karusagara mu Ruhengeri nika muzinzi Karusagara yabaye ubu n'umunani n'ejo bundi ku kintu n'ubuhanga ataba yarahabaye ijya yegora abari icyo asubiza uwo mugabo yari afite inka zitwa ingizi n'insanga ubu hari n'ahantu hitwa mu Rwingizi n'ubu ngubu hariya hari hafi ya Rwafande hari hafi ya Gasabo ubwo usogokuru niba yarabayeho akakubyara mubwira abana bagihanga bose bakanyarwanda banyarucyaba banduze barutsobe ndabarondora bose ndaho usokuruza yakubyaye yenda utamuzi ubu ntiyabayeho ariko buruzi ko mugiye mu rukiko ngaho muburanira mugiye mu rukiko yagutsinda reka twumve umwavoka igitsina yagutsinda kandi wowe itubiye gutsinda kandi ngawize amategeko tuburana dutsi n'izitanga amazina ngo nyina amategeko ngawize yagutsinda ibyo avuka ariko nange nkamutsinda
kubyo najya ngiye kuvuka je nanamubwiye je nanivuganiye nawe ko byo mwe yewe na kubyaka bikora mu cyamanzi urumva mwisi yibyaha ya gutsinda n'ibyaha nyine ibyaha aho twaseye mu byo ko n'ibyaha n'ibyaha byose amaduru bindarebeje na ibyaha arayivuga mu byaha mu gitwa scientifico research sibyo none rero kandi uko naterwa none bamwigishije none rero none rero twari tuganira bya bindi bya nyanza uzigaye tuye ni nyanza aya byari byose uko nasanze yabikuyemo turamukura muri atwe ndarakara cyane ariko yaje ko tutazaze ntabwo zishaho ibintu twumvikanye ejo ngo ya harmonizing agango ngo yongeraga mutuno wese ko byongeye mukabikuramo niba umuntu yibukije ntabwo twari twabanje kera abanyeshuri bajyaga bakora greve bakavuga ngo umunsi batekaga inyama n'icyo byose n'icyo byose bawurengeje ntibazitetse ntibazireka kabiri mu cyumweru babirenze ngo babyihorere se noneho bakoze greve rimwe noneho direkiteri ko bari basimbutse ka gatatu biteguye kujya kuziyo kazibura noneho rero direkiteri aza gukoranya abanyeshuri yabura uko bijya bigenda ngo haba ubwo twibagirwa ngo bibagirwe kuziteka yende byari gahunda kuri rero izari inyama ngo tugateka ibishyimbo kuki mutari bibagirwa guteka ibishyimbo ku munsi w'ishyimbo twebwe nawe ngo hari utwari umunezaga kuyimo ariko yakuye mu cyo twashyizemo gikomeye kuki atari umuneje ibindi ahubwo ibyo yashyizemo ngo abisimbuze ibyo twashyizemo n'ibyo twavuze atashyizemo kubera ko twavuze ibiryo kandi ishobora gusumbira reka nanjye nkubwire ikindi gikorwa gahamanye mamusenyeri atwemerera ko tubagira ikimasa twari twatsinze muri vore noneho ntitwakirya noneho ariko tukamutinya urumva ni musenyeri turamwumva twese turi abaseminari noneho tutangira kwijujuta ariko ku buryo bizamugeraho twe ntitwakoze greve ntitwari tubyemerewe noneho padiri mukuru arabyumva akajya atubwira ngo ariko sha ngo kuki mwijujuta ngo ntimwariye intuza ngo ntimwariye ikimasa musenyeri yari yabahaye ubwo koko ntimwariye inyama muri ibi ngibi ngo mube mwazi ariko ntabwo twariye ikimasa yatwemereye yariye inyana twariye inyama ariko twariye iki ishobora kuba inyana noneho umwe w'umuhungu arimo aramubwira ko ipfanye kuva padiri ngo rwose naranakiboneye kuko umusenyeri yari agitanze ngo mbona n'umusirikare agishoreye wari ntubivuga umuhungu umwe watebyaga cyane ati rwose niniboneye ati umusenyeri yari acyohereje arabizi ati nawe nyine umusirikare acyohereje agishoreye ati niba ubundi agiye kukirasa ati ariko nyuma twayoborwaho cyazimiriye ati iba yaragihushije nawe ubizi padiri mukuru yadutanze guseka ati ubwo rero twafashe ko yagihushije nta kundi kuko ntacyo twariye ubu cyacyari cyaziritse yego cyangwa se ishobora kuba yanabahaye ishashi mukamuta bote ntabwo ari ikimasa rero kuvuga ukuri n'ibyica umutumirano gihanga yabayeho si byo afite aho yitirirwa buhanga n'ahandi afite aho yatabarijwe nta nubwo ari ugushyingurwa ko nyamirembo ya gishubi afite aho yaragiye umuhungu we kanyarwanda dukomokaho twese n'ikigabiro cye kidacyahari ikigabiro cya kanyarwanda afite ingendo zose twara zivuze aho yagiye n'ibintu turu twose yagiye afite n'umudugudu wa gihangara hano hepfo munsi hafi y'amazi ubwo kuko umuhakana urinde ngaho buranira reka muburanire niravuga didi yawe ariko uzi no kubakiza didi yawe uri mu cyumba niba ugeze n'abandi darayibura araza kumutsinda uvuga didi yawe uri mu cyumba ndabivuga iki ngiye kuba umuburanyi wa sitade n'umwunganizi wa sekibi urubanza ruturutseho wowe n'urwo tuguye kuburana urwo nkuru tuguye kuburana impaka nizi gihanga yabayeho cyane ntiyabayeho yego aho warakomeye cyane ariko hari ikintu akubwira utajya wumva mvuze ko yabayeho nk'umuntu naba mupfobeje naba mpfobeje gihanga wabayeho n'ubundi ntiyabayeho nk'umuntu mu buryo bw'imigani ariko mumenye nk'uko ashatse ko amenyekana mu buryo buri magnifayidi mu buryo bw'amahanga mu buryo bw'ubuhangange n'ubuhanga niho yababayewe buriya nuko utari ikintu mupfu waravuga ati kumwita umuntu uwo mupfobeje
nagari cyavugaga umva se nira kubakurikejo we yavugaga ngo yangane imitike ni nkubyo nkubwire nyine ubuhanganye bwe uruko ba mitike kurenza kwa bumuntu wo kavuga kuti ni physical n'umuntu twaramubonye karamubonye twaravuganye n'iki byose yavuze ngo ni mitike biterwa nabyo n'icyo avuze yego mite abantu bumva ko ari ibintu bitabaho mu Rwanda rero mite ni ibindi bifite imbaraga kurenza ariko isansu bivugamo si yabitekerezamo ntacyo bitwaye reka nze kubabwira ko muravuga bimwe muri umeze buryo twize kuvuga abantu bize kurwanira mu kabari mu Bongereza bararwanda ibirahuri bameneka biracika ibintu byose bapfiki bapfa yuko mu matera makofe bava ngo Cassius yanesheje Mohamedari ko yamutsinze no amaze kumutsinda bamwe ati yamutsinze abandi ati ni Cassius wamutsinze baratirika ni Mohamedari nibwo barwanye polisi iraza iragura mwajya mu bitaro ibintu byazambye ariko icyo batari bamenye nuko Mohamedari we Cassius niwe Cassius agata yari we muislamu wari Cassius irizwe Mohamedari rekana nuko kuri wowe aho yanagutsindira mujye mu bigaragara naho wamutsindira ugasanga muravuga bimwe ahubwo mukwiye kubihuza nonese fata kankazi umubona yego kamvanza bigwe kampenza bigwe wandi uruka kagara ukomeze umuteze intare wandi wase isonga wandi buri kandi bwagihinira cyamucuze ukomeza kugera ku muntu uruta cyane gihanga yego ahagire gise kujya 12 urabyumva neza kuri gahutu kase rwe rwa mututsi uruva se mututsi ni parallele wasabizeze kandi sabizeze kuva kuri sabizeze kugihanga ni bise ku 12 ariko kankazi we nyina urudahigo arigerera hano ari gise kujya 12 gusa mugi cyo nyine rudahigo agira kuri gihanga ise kuri 30 tutabariyemo kugira kuri sabizeze wabi cya 42 urumva ukuntu ari mu kibazo sabizeze uvirimo na mututsi kankaza hagera ari wa 12 mu sekuru umuhungu wakagera ari wa 42 urumva ibyo byakunda ubundi ari mu kibazo huko ariko no gusana kuri igisobanuro no kuvuga ngo wakanaka si se necessaire ni ngo nakore nakubwira ati ndagihanga panesero makabayo nawe yabikubwira ati ni kimenya ngibi bimenyetso aho bantu ko tuzi ko bahuje abasekuru bavindimwe sabizeze avindimwe na mututsi kandi gihanga ku makuru sabizeze turabona ko uyu kankazi contemporary ariwe na nyina ugera kuri sabizeze na kugira kuri mututsi ni igisigo cya 12 imyaka inga magana nk'amagana rigu babiduhaye nabi rero reka tubyumve neza yego kugira ngo duhuze ibintu tuze kumenya ko Mohamedari ariwe Cassius mutatu ibyo bintu yego hello sabizeze uvindimwe na mututsi na nyamundu aragira ku muhungu wa kankazi yagombye kumusumbisa ikoro cy'umukwa ari nyina ari isekuru cya 42 na kabiri ubone rudahigwa ubwabyo rero gihanga wahuriraho kuko banavuga ngo ni gihanga cyahaze nka ingoma mbese inka nizahoze mbere ye zahozeho ingoma se ntiyahoze mbere ye yahozeho urahita gutsinda mu rukiko nibira kugira yego banza yansinda ko yagutsinda bihari ariko rero ibyo se bivuga ko atabayeho oya uburyo uvuga mu we ko yabayeho butandukanye nubwo yabayeho nyirize ngaho ngiye ubwo yabayeho twumve bose nyi bazumba aho ayo ari yose yatuye buhanga oh yes icyo ni igihe uri kumbwira yabereyeho kandi igihe cyo kigiye ni yababereho nyine igihe kitabaye cyo yaba tarabayeho igihe kibaye cyo yaba yarabayeho niba yararambaga cyane se abantu bakera ntibarambaga ugomba kubyerekana niba ari umuntu wo mu Rwanda amaze imyaka igihumbi urumva ko asipoza nk'uko umubiri abavuze ngo ni wowe wabaye 190 no ibi ni bya pasi mu isi bifatika ibyo uvuga biravuga igihe yabereyeho ntabwo bivuga niba yarabayeho cyangwa atarabayeho kandi icyo tuburana nicyo turimo kubayeho niba igihe kitabyemeza yagutsinda ko kitabaye ahubwo ikibazo ni iki ni ikihe gihe yabereyeho yaba yarabereyeho gihuza
nibivugwa mu mateka rwa cyangwa y'igihugu Rwanda none cyamukonvenka cyamwemeza none wakimushyira muri ya muburana ati burebaye koko utakimushyizemo rero kagira inkuru utakimushyizemo kagira inkuru utakimushyizemo mwaburana ukora gica akabona uruburana bidashuka yego urwandanze kuko nibemenyeso byonyine imbere mucamanze ni gutungura umuntu wabayeho ibisekuru 100 ngahe umwe undi 12 iyo equation kuva kuri 12 akamusho 30 byaba ari ibiki kandi umwe umwana wundi eh kose aho ngaho watahutsinzwe imyuzo n'imoso urumva ariko ngira ngo bamwe abami bamwe kandi tubariramo bajya bayuhira umeza yuhira kuge ruhira rubanda haramwe amazina agomba kuba ari mitika wa mugani cyangwa se kunawuze imitike afite ibyo bivuga numva se nyine ahita kubwira ati nkuko wemera ngo rubanda wemera ngo kanaka niba ariko rero uko nuwe gihanga atabayo imamu mvuga namwemeza ko gihanga yabayeho hari ibihamya byinshi oya ibyo nta gisobanuye kuko uburyo bivugamo nibifata ahubwo kitwe kumenya hari gihanga wabayeho nagihanga utarabayeho tukuzi ibyo bintu taho usanga ko gihanga wabayeho atari gusobanura ahubwo yasobanura utarabayeho ukavuga ko wabayeho mu gihe wenda yakumva gihanga wabayeho utasobanura hari gihanga wabayeho nagiye ngo utarabayeho wewe uvuga gihanga yumva utarabayeho wazi utarabayeho akamva metike wowe ukamusobanura gihanga wabayeho kandi usobanura imitike niyo gitangaje yego umva n'ugihanga tugomba kumenya gihanga wabayeho akabaho koko none se siwe n'ubundi bavuga muri ayo mateka bamwe bakamugira imitike reka tubyike tubyibutse hafi yego aruganzuwe ejo bundi uganze no ejo bundi ushatse urebye nabi wabanguye uruganzo nyine nabayeho bitewe n'iki uwinjiye nabi ngo maze ngo arasa umwambi ngo urambuka mu hariya gufata hari ufata na hariya ngo ugere kuri cyangwa yewe ariko iyo ni inkuru imwe umva nk'uburezi nyine ntabwo uva ngo ni imwe ni nyinshi kuri urwanda iyo ni inkuru imwe ishobora kuba irimo makabya nkuru ntabwo ari imwe nyine sibyo twumvikane nyine tuba tubigiraho neza ariko kuba ruhanganzo yaragahungiye karagwe wowe nyine akiri umwana reka twumvikane nyine aho igihugu cyacu hari ruganzo wabayeho tufatiye hafi ariko tutarabayeho Ruganzu bavuga maze arasa umwambi ngo agira gute bya bitangaza ubuga ujya muri akanira ubu ni ngo ujya muri akanira kuri amara kwa nyuma gacu ngo nako bita hazi ngo ushobora kunuza batandatu ugeze hakurya utwika ishyamba yego aya ni makabya nkuru y'abantu baba bamugerekeyeho icyo turi kuvuga ubu ni Ruganzu utarabayeho ariko ni inkuru yubakiye kuri Ruganzu wabayeho yego wowe ufashe uko biri wayoba yego ni Ruganzu utarabayeho bahimbiye makuru no Ruganzu wabayeho bahimbiye makuru ujute bitabaho reka nkuretse wabashije imyaka igihumbi hashize imyaka igihumbi bakavuga iby'inkotanyi uzi ko byavugwa buriya byakongerwamo nyine cyangwa bigakurwamo uzi ukuntu byavugwa bana bavuga ko mbaza ko hazamukagira mu kwezi wari usuyoboye ngo aramanuka byose byavuga byinshi urumva ariko bitewe n'ibintu bagororoshya babaziho bagahita batiza n'ibindi byinshi ngo n'inkotanyi ze ngo ziramira bavuga byinshi cyane ariko bamugani ngo hagurizwa ukize ukize niwe usanzwe ugurizwa niwe batiza bafite ibyo bisanzwe biriho bakamwongerera byinshi yego hagurizwa ukize ubundi kredi nicyo ta kredi bita icyizere yego ntacyo ni ibivuze ngaho rero tubiye muzinga ibya gihanga twumve reka tuhiturukire hafi yego ndemvuze n'iwavuga iby'inkotanyi urimo none ntengera hirya gato mvuga kuri Ruganzu Ruganzu utarabayeho yego bubakiye iki mite ariko irabayeho bari mu ntu utarabayeho baramwongerera bari mu ntu utarabayeho baremye ari uwo baremye utarabayeho ariko wagendeye kubabayeho ntihariya kuri ryaga nicyo kimwe icya mbere bavuga ngo yahanze inka n'ingoma sibyo yahanze inka n'ingoma uzi ko inka mbere wana wavuga amateka inka zahozeho hari izamukanwa kimuko yego hari izabakaziga zose zirahari wavuga se akubati wayizanze ati
cyahita iki kibazo ariko yo n'imvugo byo byo bazumve nyine ngomba ku interpretwa umva nyine uburi tugomba kubyinjira kubyinjiramo noneho bakanokubira ngo gihanga hanze nkane ngoma wagize bakavuga nabo byenda nyina rucyaba uteje abahita bavanga ngo wagize ute nawe wazanye inka wagaruye inka kandi kuba ko gihari gihanga ngo wanyuze aha ngaha azengurukane inka muzika mugeza zimureka imijwe y'inganji oya zifite namaze ningize ni na ukamubona insanga urumva mukuri ikigomba kumvikana muri byo bintu niki ni izina ry'ubwami uriya tuzi twagihanga hariho tuvuga witwa Menagans yego nuwabaheho isarazwi nyina arazwi aho yavukiye arazwi n'ibintu yakoze birazwi n'ibyatunze birazi nawe yakoranye barazwi n'ibise kuri byo birazwi oya reka tunabivuga Menaganza yari uwa kazi na nyina nyirarukangaga rwanya migezi ya kabije wewe ndaho nayo imiti uzanye mu zindi yego ndazo bava uri imiti kuko utarabayeho kuri uwo muntu nabamubyaye ntibabayeho yego niko bakubwiye ahubwo hari ibintu tuzi byakozwe nawe wabikoranye nawe yabikoreye tukatajya tumwita Menaganza sibyo kuko ntaraba umwami yego bakatubwira ati yavukiye mu mubari bataragenda aza kunyura ahantu hafi y'igiti cyitwa Ndera hariyo twagenda Rwagasana ikizungu cya Gihanga hariya mu mubari muntu cyangwa cy'inganza maroro hafi y'uwamuhaze urenze gutyo ukavuga ngo iki akavuga ngo uwo nguwo ngo yaraje aturi Gasabo Gasabo arahari bati yoroye inka zitwa ingizi izo zirahari bati izo nka zinyuranye azambuka anagenda ayinyurana ku cyambu cya Nyaruteja abanje gutura ku Kagihanga ku mudugudu w'inyuma ashobora kuba yahatuye inyuma kuko yari abonye izina yahanyuze aho ari Menaganza ariko tuzi naho yavukiye ku butaburwa inkanda wese uko yamenekeye gikora amateka noneho akazi azi uwo muntu utwa Menaganza wambuka Nyabarongo cyangwa ukitwa Nyaruteja hari hafi nyabwo winjirira Nyabarongo tumubona uwo muntu ageze ahantu ku mateka tubwira ngo baramurikirwa inka zi kubyibira ibintu ngo ni ijuru ry'akamonyi twavuze ko byagenze ngo araza ahantu rero aha turamurikiriwe batangira gucura ubwenge tubucura ubwenge bahita mu gacura bwenge aho rero aho bari kumwe bitwa ubukara batangira gucura ubwenge mu gucura ubwenge bahimba ibisekuru mu kubicura ariko ni ibisekuru by'ubwenge nyine by'ubwenge ubu gucura ubwenge umva ngo ni ugucura ubwenge si uvuga ngo ni ukurema ibintu by'ukuri kurema za filozofi urabyumva batangira gucura ubwenge urabona ati ibintu tubyite gute by'abasekuru bacu ko tutanabi bansubije ko batari babizi ye cyangwa ko tubikodera no kuri giha ko kuri bo ibyanjye n'ubwami bo ntibabona u Rwanda nk'igihugu barubona nk'isi ukorona nk'isi ubwenge baza gucura ni ubwami bw'isi urumva bw'isi butandukanye n'u Rwanda nk'igihugu babo babibara abami b'u Rwanda nk'isi batandukanye n'abami b'u Rwanda nk'igihugu urenaho mupfa rero bamugari wa kuzo ngo sona nyoko bapfaga iki akazi ko mu rubije akazi ko mu rubije akazi mureke yego iyo uvuga gihanga nk'umwami w'u Rwanda nk'igihugu we abavuga gihanga nk'umwami w'u Rwanda w'igihugu nawe ariko akaba atazi ko bwo umwami w'u Rwanda nk'isi kuri we ni ku magnify ni gute ni ugukabya ibyabayeho ariko si ukubikabya nk'ibindi abo ni ukubyinjiza mu rwego rw'isi niyo mpamvu nyine ku bami Rudahigwa agerwa kuri gihanga nubwo twabireba ari umwami wa 30 kuri Sabizeze ari umwami wa 30 ko ari ibisekuru by'abami nubwo ni akabi nako kuva kuri Rudahigwa ugera kuri ba Sabizeze ari umwami wa 42 ko ari ibisekuru by'abami noneho kuko umugabe kasi ibisekuru by'abami usiye kusa ko ari we mugabe kazi ngo ari iby'abasivili uwanye niwo kuri gihanga we aba ari icya 12 bivuze ngo iki umwe aragenda ku bisekuru byibona nk'igihugu
onda kajenda kubise kubi Rwanda mwisi wakachendele kufunjish mwabuzi funjish umarevu ati mfita madolari jana amadolari jana shwa kugura ikimasa onda ati mfita njia manjari Rwanda jana nashwa no kugura fanta ayo kufamwese ni jana kujina ngobyo mvenez kwa makubwa ti ni mfunjish ya madolari alavaba majana ya wangahe urumba muri igihango uvugwa wahanze ubwami bwo mu Rwanda hariye twe twifite mu ndasano zo gukora igihango akangaye wa gatatu igihango wa gatatu kuko ari igihango horo ah na igihango ha igihango horo yego ariwe roho wibare ry'ibanze akitwa igihango ryo rihanga ibizavaho muri ryo bare rigira ibyo rirema bifatika doko iba non physical world yibare ikrema physical world bango inda kuyibanze ari horo irema ibifatika igihugu kibanze oya tuvuge ni mwisanzure yego ibifatika bizwiho ibifatika no byaka byari bindi nibyo rero navuze ngo inda kuyibanze irema imana ibyo bifatika bindi byari bindi bitwa imana inda kuyibanze ni irema imana navuze ngo ibari soko y'imana izubi nkwashyereza bagasanira nkuba bose uko byose no busuna twese no muri bwa bwiru ubwiru bwacu bukomokaho pour prayer twa babwe kenshi iyo ndakuyibanze yitwa absurdum niyo ndakuyibanze absurdum absurdum ariyo gihanga nyine wa mbere uyibanze nyine nuka uyo iyo yitwa imana ibifatika y'imibindi ikitwa new creation twe twita imana physical world numva ngo reto dufite gihanga horo roho gihanga ibintu yego igihanga ibintu byose bifite na gihanga uri muntu urumva gihanga muntu uri muntu ni menaganza niwe baza gukotaho bya bintu ari umuco wabwenge batuye ngo azaba gihanga gihanga muntu mu bwami bw'abantu wabyumva uri mu bwami bw'abantu bahera bakamwita umwami wa mbere birengagije ababanje sibyo bafata iby'ababanje bose bakazigaba bayasabizeze bagahimba bamenye byose bakabimushyiraho akagenga ibyabanje akagenga n'ibizaza ni ugushyirwaho yabaye a tubavuga abakurambere barindiwe muri we n'abazaza barindiriwe muri we yego yabaye point of reference ubungu urero yabayeho mbere yuko bamwambikiro ya gihanga yari menaganza ya gisiviri uwo yabayeho anyura niwe wanyuze izi ngendo araza kugira mu bucurabwenge arakomeza ajya iwanyu nyaruguru mu murinzi wa gihanga arahava agira n'amasezerano na Rwambo arongorera Nyiramirango bwa mbere we Habya unyantanga nyantanga agira hari yari zapfa ngo cyahinda icyahinda intanga kuba unyantanga cyahinda arakomeza yigendera n'inka zishoreye kugira ngo rengwe ari wa mabanga yashyereje arengeye hazagera mu rugo rw'abami hari harabitsinda kera ariko akaba nari yabanje no kunyura mu rya mwami ari kumwe n'abagakara bacanye muri hakoje ati umuriro w'agakara umuriro w'agakara uzakwira hose abantu bose uzakurahuraho urazajya amakara ati kiyamakara kinyamakara arazagira mu rugo rw'abami mu gihanga wo menaganza stil akakura ibitangaza bya byo kuba santeko yego aweresiye naho byaguye harazwe yego urabyumva abona kurongoza Nyiramirango imitsindo yego ibyo yakoze byose kuko abahungu kuko abakobwa mu kibonano cy'abatuye isi aho kuvuga kamurera byose ntibizwi kuza kuri imihango ya kigoma kugira ngo kizagomorora abagome yego ibyo yakoreye muri mwogo no mu rukari rwa Nyanza ubwo ni nyuma mu mwogo rero rukari rwa Nyanza rero arikomereza ibyo yakoze byose tugendereho n'umuntu wabayeho wabikoze ashobora kubona bikora hari ibintu bya kera sibura nk'indasano za kiboko yego ariko baza gukunda kugira ngo tumugire reference nka Yezu nose Yezu yose urabimushyiraho akaba itangiye tutangira no kubara ibintu byose
ntungu nyuma yezu chome nyuma yezu na zetu kuyangajyo kumbere hari abandi benshi base na base kuruba na base kuruba koze na byinshi ari kugwa bwira bw'ibyo uhita gushyira byose kuri we bati imbere ye na nyuma ye none rero mu buryo bw'ibigaragara twavugaga menaganza uwo muri ayo mateka afatika y'ibyabayeho wahawe izina rya Gihanga y'ubwami wabyitira ubwami ageze urubengera yajya kureba jete yabayeho yitiwe niryo zina Gihanga y'urubengera bagahura na jene yimye uwo ni uwabayeho ese jene bahuriye ni Buhanga oyo bahuriye rwerere rwerere rw'ubugoyi rwerere rw'ubugoyi hanyuma aza kongera kwimana none inde Gihanga mvuko byageze eh jene eh ubwo yaramubonye abona ko amabanga y'Imana mwibanze kazigabana rurenge amabanga y'Imana yingabe yabikijwe rurenge yego sibyo atabwira wa tege wazaya nubwo ngo rurenge yabikijeje ni nawe ura na jeni ni wakanga ese ni wakenshi cyane ura jeni uvuye kuri gi rurenge rwibanze nandetse ura jeni rafite umuntu utwara rurenge nawe nawe rafite umuntu utwara rurenge kandi uziko babaye barurenge benshi cyane ariko biza kugira kuri jeni wode chuka mabanga ari ugazaza bise kuri byinshi cyane akava uvuye kuri sabizeze uzajya kuri Gihanga nyine 10 nibindi ukurikije byo tuvuga noneho uwo menaganza araboneka ari uzagomba kuhuza bendera ryo mwibanze no basanga butaka ubwo nabasanga butaka nibo bavuga na wenyine nabandi basasa abo uzarindirwamo byose bya ya a abase kuri mboza ndirwamo ngo ni ubarindiwe barindiwe muri we nabazaza barindiriwe muri we ubwo ni Gihanga ni a andi hondi none rero uruva ko muri zo nyero za menaganza wari wabwiwe ko ari kumwe n'ubukara nyine uze mu mabanga bwagiye umwerekezaho jenerali yero umwami Buhanga cyakozwe n'umwami wabo ntugire ngo yayoroje ugiye guza kongura ntiyagiraga n'andi wose cyane cyane amazina kirwa eh ngo yari ku rugoro rw'ubwo ni yari kapitale yari umurwa mukuru none rero kandi urabona ko ari hejuru koko yee none ubwo rero ageze mu rugo azanyira zose ageze rubengera bangombeke kamba arabengera n'ingira bitiru bengera bati aze guhura na wa wundi bamubwiye ko azamuhubwira ahita mubona ahita mumenya nibwo rero ageze rubengera bati reka abo mwamuza guhura undi mwami nibwo yimitswe yitwa Gihanga ubyumve neza kuri icyo cyose yari menaganza nubwo yareretswe yari imiswe niyo rarimwe akiri kuri ngabwe ku rugo rw'abami ariko natafatiriye ya Gihanga yatararifata ryari rimurindiriye aza kuriherwa irubengera none nubwo yari yagiye agira kwa jende yaravunyisha jene yumvamo uwo muntu yabwiwe ajya kumureba abona meze nk'uwo yabwiwe no mu nzozi n'iki byose nibwo rero kumucumbikira basubirana mu bwiru ariko baza kumuhara namushyingira nk'uko byari bisabwe umunyamususa n'umuja we nde Nyamingiye Nyamingiye kwa kumoka yari umuja we kumoka ikaragwe k'abahinda ati no dore ngo narubunga bwerekeze azagira ati azakwigisha ubwo yaje mu biru bawe be banyurana nyine hari ya mu birunga babanza kumurikirwa n'ingagi zari zabohereje Buhanga n'ubundi ubwo rero mihango yose ubwira ibaye Gihanga yiswe Gihanga jeni ya myoko no gomba kuba bwa mibwe nibwo kumuha n'amabanga yo kugira uburyo yaje kuba umuha hehe niho Buhanga ni jeni wa umuhaye niwe umuhaye ko yamuhaye binyuze muri Rubunga Rubunga ni ubwire muhungu we niwe wamuherekeje aherekeza musaza mushiki we nyamususa no mushiki we wundi abaraza bagira Buhanga arahamurongorera kandi we murwa mukuru wundi wa jeni yamuzanye nko gutahira n'ubundi ariko none wamuha n'ubwira ubwo ingoma aruva ngo habaye handover ko kwavuga bonga ngo mu padri kagamara aba ngo numwungura ngo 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 bamita mwungura amise mu ngo mwungura ko yungura ubwami ingoma naho rero burya abantu babyikiye abazi bya parimoto n'icyo se nabangwa arabungura bazi n'ubututsi ubututsi batutsi gasabo ko bamize inyo kugira gatutsi gasabo niba dukanye ubututsi yigarura ubwo by'abahutu ariko aboneka
Omongo rasi. Umvaze kubwira kuntu babyica. Ngo muvuje abahutu. Ngo wende ngo muhutu. Ni mashira. Babarichwe do. Bano bakuma muhutu je ni kuri ko bavuga. Eh. Abanza nega mumugira bako. Urumva muhutu je ni igihungu cye cyangwa se mwene wa uzubwira utwa rubunga niko bako bavuga bo. Tazikora umuhungu we. Ngo yibwo bahubwira ubwikomba batari babuzi agambanira abahutu. Mungura. Bate ngo kwa mwese mungura. Ngungu mubwiro mu byukuri kiri kumwe cyane cyo mubwiro bw'u Rwanda kwa kosire kize ubwo bande bitava ngo mwungura aye muze ngo nabateye mwako bagambani ngo mbe turiko bavuga ubwo eh niko bavuga abo ngo bateye mwako bagambani ngo maki yo hutu wani wava ngo bateye mwako ze ni mwako bako bateye mwako yo ngo bagambani hutu niko nawe babiri rumba nawe babiri hagazi yego kwa ariko twazi yo bivandi yo bijya ariko cyabaye nuko abiri bo kwa gihanga nabiri bo kwa jeni bashize amubwiye negeranya amadosiye y'imyaka 100 bingahe ngo turebwire bafite nubwo dufite twa ngo duhuze turebe koko ko ari uwavuzwe uzabyegeranya biswa bihuze nibwo ro babihuje ngo ahanga ruhamanya yemejwe n'ntamaka ruba nta maka no ku Rwanda rwa gihanga mubiri we afite ruhamanya yero kuri kote ya jene yeti ahanga ruhamanya yemejwe n'amaka ati ibintu byemejwe mahwane bidahuje amarere mahwane bidahuje ibindi byo bavuze kidi abo seminari bavuze bavimba buri andirimbo ye udahiko ta abavango ahi Rwanda Kristo mwami uskwari bavuze ngo cyaki bavuze ngo jenga kucyakiro cyo cyamusiga cyarutanze bamwe babiri uko bagomba ariko abaseminari nuzo bararirimbye ngo dore igitangaza cy'Imana ngo ibintu biremera ngo amahane bidahuje amarere amahane bidahuje amarere iyo amahane bidahuje amarere dore igitangaza cy'Imana umunsi yigeneye ngo ibintu biremera ngo amahane bidahuje amarere ngo mu Rwanda kuba ni iki tone wahanze byose oreme byose iyo bivuze ko babivuga bitari ubasha bwamushyizweho wakumva ko gihangara ari mitike koko akwa tsidomo ari kumenye yuko ari gihanga uhoro ndagihanga bintu ndagihanga muntu ndagihanga muntu ubwo washa umujyi wa kwese umuntu ufatika tubona umenye ko ari umuntu twamenaganze wakize ububasha umuvuze nka menaganze azwi ko aba gihanga ubundi umuntu ubayeho ariko wene kuri gihanga gusa ntumenye amateka y'amenaganze byakindije mitike rwose n'ibyo twavuga rero buriya gihanga avuga umva uri mitike n'ubu ngubu gihanga wabayeho ni menaganze niba tubihuje gihanga niwe menaganze ahuje kubera we mu mateka anahuje n'ibyo yongera mu izina biri mitike ariko akaba n'ibiriho bijyanye n'iryo zina rye yakoze nk'umuntu ariko ahabwa izina ry'ubuhangange burenze urugero kugira ngo abe umwami w'ishye kuko buriya nyine twavuze ko kalendari akoreraho ku isi ya 3,800 ntiyakibuka n'ubundi noneho rero ubwo akaba abaye gihanga utabona mu Rwanda wamumenya kugiye ku isi urebye amateka y'isi na kalendari dufite iriya ibwira u Rwanda nasanze ariyo bita nyine ingengabihe cyangwa ikirindiro ubu rero umuntu ibyo navugaga urebye uruhande rumwe rw'uwo yivuye gihanga wabura ibintu ariko wumvise gihanga waje kuba menaganze wamenya ko ari umuntu wabayeho wabaye mu buhanga wabaye n'ahandi hose ariko bakaba baramuha izina rihambaye ritari ry'umuntu ariyo gihanga nukuri rero nicyo navugaga muhuje ibyo bintu bakemera ngo amahane bwo mudahuje amahane aya ariko ntabwo twaba nka ruhamanyana nta maka noze gihanga bayimena kanse yo kibeki ntacyo ariko ntibihuye nyine neza
oya nyine ni muhura mushobora kubihuza nyuma yego mushobora kuzabihuza niba atwumva nawe ukabagize gute ibyo bintu byumvikana agamaga batatwumva uko sinzi niba ashaka no kubyumva reka tubi none se birabyo bisekuru ngiramo gato ko nange sinjya mbyumva ukuntu bidahura icyambere cyo ukuntu iby'abagabe kazi bidahura ni iby'ababaye igeze ngira impamvu Kagame yatuyobeje ndabuga padeje we nyine yongeremo ibiki ntacyo ngiyemo kuba bimeze niko bira ngo ikibazo no kumva kubyumva yego nyine interpretation ikwiye kubiye baza wumve yego mu buco bwenge ngo wagira ukangaga bakangaga bakangaga kangaga ubuco bwenge bangira kurinde mu bisekuru ubuco bwenge bangira kurinde mu buco bwenge bwacu mu buco bwenge bravo ngo umeze asa mukondo ngo umeze mikuru yanyu ngo mwasa mukondo umeze yanyu mikuru ibaka ye niko bavuga ariko bagize kuri gihanga barangira ngo iki kuri gihanga wakazi kwasabizeze byasabiye ogera ngo byasabiye umwami wa mbere wa Rwanda yego umwami wande wa mbere wa Rwanda wa mbere varemwe aniyori muturavuze numwe magaruka umwami abasekuru barindiriwemo barindiwemo numwami abasekuru zabyara barindiriwemo niyo rimwe bavuga kuko rimwe ifite ibibanzereza nibikurikira imbere umubo rimwe a twarivuze umwami wa mbere babishyizemo kode baturutseho ngaho yego niba ngo umwami wa mbere wande wa Rwanda wa Rwanda buriya iyo bavuze bise kuri kuri abikoze tugera kuri gihanga uvuye kuri Rudahigwa ari wa 30 ukazi kongera uti gihanga wakazi kakizira kagisa gisa cyaranda randa bamerano bakobo bakijuru bakimanuka wao cya muntu wakiga sabizeze cyashyereso ibyo rero ukuri ni bisekuru by'iki ni bisekuru by'ubwiro by'ubucura bwe gucurubwe byo gucurubwe ntago ari sekuru historique ni gucurubwe ubwo yagiye bakoze ni calendar nda mu mwana magamo ni calendar ya kiwoko abandi bahurizwa none wende tuzabigaruka mu kwabyo wende wende banamushyiramo ntarimo wami ntarimo ariko ni wahura muri ntuje bona ko atumura gatante abaze nk'utumura kandi umwotsi bivuga urumuri utwika ita utwika ikivi urumva buriya rero uko ataza ni umurikira abasigaye bose ni umurika imbere n'inyuma icyo twavugaga rero ngo ni iki nuko ibyo bise kuzuko bikoze byo byenye kandi isi mu twavugaga wa muri mukomeye waba bandi bari Emmanuel ku isi cyuko wa mbere akiyakana wa kabiri wa gatatu kugeza kwa munani twavuze witwa uriya witwa Yesu ubwo rero uko tubivuga iyo ari ku ruhande rw'abami byari bisekuru birebire cyane aho umwe akazi nkaranda nkagisa amara imyegano ya 1600 arama nkuko ariko basu umuntu usanzwe niyo mpamvu ya bisekuru ndo bisanga mu nyenga bihe uko ari 10 byari bisekuru biva kuri sabizeze kumana sabizeze bigira kuri gihanga babisanga no muri biri ya birimo no muri biri ya biri birimo kuri ari 10 birasobanuye ibintu bimwe niba ngo ni bise kuri cyita rusange kwisi niyo nyumba kiyongereraho ibyo babaye ku cyo cyugo kuvacu rero ubanza kuva uko witwa ngo umwami wa mbere wa Rwanda ntiwite kuri wari tuvuga ngo ni merano ngo ni nyarume ngo ni rukuge ni Rwanda abo bane nabantu bishyizamo kugira ngo bahagike n'uri kandereza aho izakundi wowe ushaka kumva iby'u Rwanda neza nk'amateka iherere kuri Rwanda umwami wa mbere wa Rwanda arawitwa Rubanda ubyara Ruyange ubyara ndari sa mukondwari ubyara Bwimba ukagera kuri mu 1924 hagatangira numwe ari umwambi wa 24 aho nubyumva by'u Rwanda nk'amateka neza ko byumva nuko bishamikiye ku mateka y'u Rwanda n'isi wenda ubwo twajya muri twazana bigaruka ho ariko twivugiraga gusa nuko yagomenye guhuza ibisekuru by'abasivili n'iby'abami iby'abami ku Rwanda babikora kuri kalendari nini yisi iby'abasivili kabikorera ku bisanzwe byo byo ni biki muri cyo cyo ni biki ntibizamo oya ntabwo birimo kuzamo birimo kutazamo oya ntabwo bizamo nta kibazo biri hakurya hariya habereye ubukwe buri kuwundi Mutagara
bo ubwo twivugira ko wenda nicyo cyashujemo cyarikijemo gihango abayeho n'igihango utarabayeho urumva ngo gihango w'amateka na gihango uri mit na kibazo ngo ni gihango w'amateka rwemenaganza wawukizweho ubushobozi n'ububasha bwa gihanga utari mu dimension uri kundi mutagara uwo mutagara batumva akawita iki bakawita uwitarabayeho aho rero bisaba ko abantu begeranye n'abegeranye mwabihuza buryo ariko ikibazo nuko nta notion nimwe afite kuri tuvuga niyo mpamvu yakomeza mugiye n'impaka mwakomeza mwazageza n'ejo bundi twari tugiye ku Rwanda n'icyo kibazo ariko njye nabajijwe nuko yashatse kumukura Inyanza ari nayo wayihanze mu rukaje rwa Nyanza ni wayihanze niwe rwose akora n'umuhango we mu Gakenyeri wayihanze n'urugori umuhango w'urugori mu Gakenyeri ntabwo urugori mu Gakenyeri n'urukaje urabuzi se oya ntabwo nkuzi umuhango w'urugori se uzi ko umugore bamwambikaga urugori yemagaba amaze kubyara yego ndabizi cyane cyane byagendaga gute oya ibyo mbona byo kenshi mu mihango nkunda kwibana mu nce zo kumayaga iyo baje guhemba yego baje guhemba umubyeyi wabyaye bakamuha n'inka y'urugore bakamuha yego n'inka y'urugore bakamuha bajyamo n'abanitwaza n'itoroshi na buji ngaho rero yego n'urugore byose ibyo bungubura ni ibyo ba ariko kenshi burya bari igishyito njye numva na rugamba biririmba muri tuje kuvuza impundu wera kuvuga ngo bacane igishyito wote ubu rero ntawe ucyota inkwi kwanza umuntu asigaye amurika ahubwo urumuri kugira ngo acane nyine abone nuko ndumva n'impano zindi zigiye zitandukanye ubwo asigaye banatanga n'imitaka mbese ugasanga baratwikira umwana ye gukingiza urebye ni kwa kundi nyine ubwo twaganiraga ku muco na shema ry'u Rwanda akavuga ngo umuco urakura ubona ko byazamutse byatangiye gukura cyane ku buryo abantu bagiramo n'ibindi bigezweho kuko umubyeyi abazingaraza kujya kuri centre de sante akagenda afite uwo mutaka ibintu nk'ibyo urebye ariko ushobora kumugesera abagiraho n'igare azagenda n'igare yo kuvoma ariko yabaye n'ikintu bagendaho nyine mu wayo diparasoma ariko ngo ntamaze haba n'imirambi bajya kuva mu muza cyo n'ahandi nkaho byagezeho uyu muco n'amaze kuzira warafashe yego ntabwo warongora ubugesera udafite igare rero n'umugeni uje kuramuriza ngomba kurya isake hakurya y'ishyamba urabanza ugakubita isake ya danje rwose ukayimara utayimaze aba uri umugabo neza hatse umuntu utamara isake we yayamara inkongoro yamara ipfa ntabwo yamara inkongoro ariko twahuza n'iyo mihango ari igihe kutubwira yindi nari nkubwiye iby'ubu wabihuza n'iby'ubushize tukumva hari ubushize twavuze yego ariko ndavuga ni twabihuza n'ibyo hashize wenda iyo mihango nyine warumbwiye yo kwambika urugori yo twavuga iby'umuco tuvuga n'iby'urugori rwo mu Gakenyeri gihanga yarahakorewe umuhango wo kwambika urugori umugore we nyiramirango ariko waranakomeje n'ubu abantu barambika urugori uraza koroherwa n'abo bacuranzi bo hanze nuramuka wambaye yewe ni bimwe aturinda amatwi urumva ko twateruye nyine turagura igihanga tubona mu rukari rwa Nyanza tubona mu rugori hariya ugakinyira cyangwa umusinga yaje atya kurikiye aho urugori rwa aho akadomo kahoze kuri urwo rugori gushyira hasi nk'uko ubona uruziga rw'igare ashyiramo amasera n'ibyo byabyise imyambi 20 barabivuze umunani ijya hanze y'uruziga 16 ijya he iguma mu ruziga ariyo yise rero ngo abe aha ndabyibuka abe kuno abe ga abe gaha rumba abe aha abaha abe kuno akono abe ga rumba urumva ko umuhango wakoreye ufite n'irege rikomeye cyane urabyumva byinsibo ziri aha
nizindi zizagaruka zivuye hanze babyumva ubwo rero ubwo giyanga twanavuganaga nyine tubapyumve neza wasigara mu wazati nkuko wa mazuti kuva ngo ntiyabayeho noneho ibi ngibi tuzi byabayeho bimwitirirwa byakozwe nande bivuki kwari bimwitirirwa byakozwe nande yavuye nyine ngo nibimba kwa byaramwitiriwe rero byo bihari aho niho hari waba ngo tubwire ndo wabikoze kandi bimwitirira aho yatsindwa nyine yatsindwa ngaho urumva yee ubwo rero gihanga rwose ari we izina rya gisivili aribyo kagamba ataramye Alexis ariko yaravuga ngo ngubore gihanga ngo izina rya gitutsi nta urishye aramuvuga ngo ndega ngo ashobora kuba atarabayeho nawe nawe wumva mvuga kika oya gihanga ntuzabivuga neza buriya kagamba se mugaje karenga waravuga arabivuga neza akavuga n'ingendo byose akabivuga ngo gihanga yabayeho warabivuga rwose kwa yabaye ngo ariko iryo zina ryo ry'ubwami ngo ni ry'ubwami ngo rya gitutsi nta urizi werekana ibintu byose bihamya byose akavuga ati niki niki nikirahari akabidemotra neza ntiyabayeho gusa iyo tutazi no kubura twabuze izina rya gitutsi iyo kintu yayobewe urumva ubwo abandi iyo bahita baza bakegeranya ibindi kuva ngo aremije niba yahanze byose ubwami ni iki basanga ibyo siba bikoze ko mbere batuwe n'imitike kandi nyine iyo bakora muri siyansi siyansi bareba mu byabuzo siyansi ni nabyo byiza byayo niba warigeze tunyuze kwisha kera ntuza research methodology muri universite research methodology hariho akantu kamwe muri serivisi nari mfite kavuga ngo mu bibazo siyantifike mu bibazo by'ubushakashatsi ugomba kwirinda kubaza ibibazo bitasubizwa urumva wenda ngo baze wumve niba kuva kuki umuntu afite amatwi abiri cyangwa kuki amatwi imana yashyize ku mutwe ibintu wabibaza ahubwo wavuga uti niba amatwi ari abiri buriya tumareye iki nicyo wakwiga cyangwa se akora ati sibyo ngo ugomba kwirinda muri siyansi kubaza ibibazo bitagira igisubizo ariko icyantangaje ngo ugomba kwirinda ibibazo bitashobora kugira gukurikiranwa ngo bigenzure urugero ngo ntabwo wabaza ngo ni abamarayika bangahe babyinira ku mutwe urushinge n'urugero batangaga buriya abantu mu buryo metafizike banabikora iyo ntiyaba ari siyanse ariko yaba ari metafizike niyo ndi kukubwira byaba bibaho ariko ntabwo ushobora kuba verifiye muri bwa siyanse niyo mpamvu uko bikora muri 3D ni ibifatika nyine ugomba kumvikana ko icyitwa siyanse niba uje kwiga wiga siyanse ugomba nyine ubwo kugendera muri boundaries z'ibifatika nubwo twaba tuzi ko ari bidafatika niyo mpamvu usanga abasiyansi bose bavuga ati nta mpande iriho ariko bakajya mu misa burya n'amateka rero baravuga ngo nayo ni siyanse mu buryo bw'amateka rero nakubwiye ukuntu uzayitwigishije uyu mugabo uherutse kwitahira inde utayisira yego yabanza akayisobanura ngo amateka isitwari ngo ni inkuru mbarirano ariko ngo ushingiye kuri logike rasiyonere ishyize mu gaciro ngo yakozwe elaboretedi ngo muri fagitsi ni ukuvuga yakozwe mu bintu bifatika byumvikana yego ngo kandi bishobora biri reliable ubwo ni ikimugenda byakwiringirwa byakwiringirwa kandi bikaba umuntu yagenda akabicukumbura akabibona every fiable it's a rational history is a rational discourse elaborated from facts which are reliable and verifiable noneho tuba ngo romese kwa muri turo iyo ni muri siyanse ubwo rero ni amateka nka siyanse bawundi ya siyanse uriya muvugana muravugana muri bawundi za siyanse yego sibyo ubwo rero ugomba kumwumva uko ni uko kujya kwiga iyo tujya kwiga ntabwo tujya kwiga keretse ntiyagira ngo rebe gatewologi niho bagenda barenga ibiri bajya kwiga ibirenze ibyo bajya muri metafizike nyine cyangwa metafizike nyine zina twebwe turi no mu bwiru nabwo ni metafizike ariko uzi ko ari metafizike ni metafizike ni ibirenze umutagara waha utari uw'ibyaha niyo siyanse yumve neza ni iy'ibyaha
Niba bari kubwiye mwarimo ashobora kwa kwati. Akoze uko iremwa iremwa se y'isi ubwo si ibyaha nyine. Ni metafizike. Ritangira metafizike igakora fizike. Nazuba ngo imana yavuze yaba. Fizike rero iri muri metafizike nayo. Oya. Ni metafizike renze fizike. Irenze fizike. Ntabwo fizike rero. Ni meta. Fizika ni bifatika biriho. Birebe ko bibefiable byo muri yasi yibifatika. Ibitwiga. Ibyaha. Ibyaha. Mu mutagara wa gatatu. Nayo metafizika ni ukwimuka kuri uwo mutagara ukajya ahandi. Ukabona ibindi. Urugero. Uyu munsi turakoranaho. Turarya nkabona ni wowe kugwaruka babara. Umukagire kuzo kuri ya mujye mu nzozi. Waza kubona uguruka. Cyangwa ubwo mu kintu cyo gerekire burya ngo uri gukura. Yari wavuze ngo ibirimbo ngo inzozi zigira nkana nyine. Ushobora kuba uta wapfuye ne uri kwihamba. Ubu rero turiga tugende ku manywa ndabende gukoroka buno ndeba mukanyura je kurota ushobora kurota uri kugenda urabona kuva nka ujya muri America amasaha makiri 18 ndeki ariko irota mukanya gato uri New York kandi Sydney masoko ndamwe ntubo hagende se ntubo hagende nyine ahubwo ikibazo ntuzi kiri ukuri iyo rimwe sugira ngo nibyo biri ukuri iyo uri ku manywa wabona umuzozi ibyo muzozi bidefia ibyo kwise tugenda No, if you could get the whole, you come on with the Fibio Muzo and I endorse. I look at Muzo Zilia with the Fibio Quizzes. How could I go? Narrow Taga. If you know what was I'm to Mitagata, Mitagatanukan, your mamma Vita Ubu Re. I remember. Hoodie Ubu Re. What is it? Aho si yasi nishoka mire mwisi bidafatika. Yego. Urumva? Aho bibaye ndabwa mira nkanuza ni baba mibahera ni n'abakardayo. Aho ndi nibuka ndetse urarya. Aho ngize gufatwa mbere mu ijoro bakamwica. Aho bibaye ngo yabonaga mene miteke bifarisine. Ntizo byumva muri bibiliya ra. Aya. Ni umutara byumvise muri daringeri ngo mene miteke bifarisine. Ngaho rero. None se nayo na no ngo farisayo du farisine. Oya. Tumvuga. Nindi mi. Ini nazo nizabura mbaka. Urumva bari batukoranije n'ama babyumva bari mu nama ngo ari mu misi mikuru. Bari mu nama parlema igihugu. Ya Nebukadnezar. Ingo yateranye. Kugira ngo kurujije mu bantu. Ko hari inama na cyangwa ntayo. Aya wiki muri mbaka. Aba mayika ni abakobwa cyane abahungu. Icyo cyari cyabaye impaka. Cyabaye impaka nyine muri ibyo tuba. Abamayika bazi ko baho. Ariko se ni abakobwa cyangwa ni abahungu. Abakobwa. Biteranya paroma. Rucigo guturubanza. Paroma nyine. Mwe mitabagiro. Bari muri ibyo nibyo ubwami bwa Medo Perse. Baje kurabarimbura bose. Basanga buri mu nama. Ruba basi bakora inama z'imizuza z'imihago. Zikemura ibibazo bitariho. Waje gukemura ikibazo. Ngo abamerika ni abahungu cyane abakobwa. Ngo baca impaka muri rubanda. Ubwo rero icyo twavugaga bo bakoraga muri metafizike bashaka ibya metafizike ngo bisa n'ubuzi bya fizike. Niyo binduka nubwo nyine binduka ariko mu kucyo bashaka no kwinywera no kwirira nta iyo filozofi iyo mu baromani nabigeze kuyigeraho
ya yitwaga ngo paneme tikirigenzese gufati paneme tikirigenzese bari basigaye birira gusa paneme n'umugati eh paneme tikirigenzese nayo ni imikino aha eh batubwiye ko cyo ni barangiza kurya kobera ko byabagari byinshi bakajya muri vomitorium yego bakaruka kujya kuruka eh kugira ngo babone aho bashyira ibindi kazandaye eh birangwa n'izuzwe n'umuntu arigiye kuye umuntu uza bwatukaje kurukisha ngo yakomeze eh iyo rero yabaye filozofi nayo arangije abaromani niyo ngiye barase ngo afite konje mu mwaka birenge kuvuga ngo mu mateka make yabwiga ngo barafite konje mu mwaka 1994 kaho urumva kuba iminsi yo gukora yari ingahe yego 50 urumva ko bitewe nuko urumva rubwa bwa matiye kirekire urumva hajye haburika impamvu nyinshi abamera runaka bagenda bimaho bimaho nibe viro maze komeye ugasanga mu mwami 2200 hari wavutse ku yambere z'kwambere arafutse ku yakabiri z'kwakabiri buriyo rero biragenda iminsi mikuru n'ibyo bibuka ibariye bamyinshi bamyinshi bavuga muri stade gusa eh ne kibuga cyabo cya stade n'ubu ngubu abatariyani barakirinze eh muri kibari bagira iburayi eh igiye kumanuka hejuru y'iburayi kiriya gikutura kibona cy'abatariyani cyaho zari kiri silike eh niho bakoreraga iyo mikino yose nyine yibaze rero no barakibitse yibaze urumva ko rero ari gihe nyine ngo ni ibintu bya metafizike ni biri fizike iyo abari fizike bashatse ko bayinde banayobora n'ese kunyiza mu metafizike hari abyirundo makaba bagira ariko ubundi buri kera ntibishobora kuba kuko ibiri metafizike ari byo byatangiye biyobora nabo bami n'uno bakaza kuba kubiha bari fizike ubundi nko mu Rwanda birashoboka ko ariko byari bimwe ngurikire kimwe twavuga eh bakadutera amabuye ndabizi eh sibi ariko tatyo cyo bateze nibyo naje kumva ubyanye n'agere ry'abami uri fite neza asobanurira wame wakemera ko nawe uri gundeka nigire ku rutantera nti wame ko nta mwami wigeze araguza yego yego nta mwami mu Rwanda wigeze agira ate araguza nta numwe akwa twumvise bose bavuga ngo kureso kwa ngo mwami araguza atsinze ubuguza kureso kwa vuga ko ngo mwami urashira ngo agiye kuraguza kwa ngo useke ro kwa mashira ngo kwavuga ibi nibi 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 nta mwami mu Rwanda wigeze araguza uya ntawe ariko yatumaga abantu ndeka da none se yashaka kumenya uza musimbura yabwiraga bajya mu rugifi reka reka mu Rwanda ingoma yimande mu Rwanda mu Rwanda umwami akimiki ingoma akamurikirwa nande ni imana imana uri kintu natamenyera kimenye kugeza umunsi naha umwami mu Rwanda yabaga murikiwe ni imana gusa ahanda nyuro gute habagara abare bakure bavunyisha kuvunyisha niki nakubaza imana aha no kwaka inuvunyisha urabizi ndabizi neza yego gasa ni kirwanda ishyerezo cyangwa kibugo cyangwa bakahita bazi barewe umwe muri bo w'umuvu reba kure cyangwa ndi wabaye muyoboro ni uvuka bamunyuramo bakavuka ibyo bitacana ni kubyigi nutanga ibisubizo byose byanyu n'ubwami binyura mu kuvunyisha nabyo kumurikirwa n'Imana noneho rero kuko abaturage batakumva ibyo bintu abaki ngo Imana yize gute bitanuwe ko bariho ibyuka bakubita bafata ikimasari bakakibaka bati murebe umutima wese bakabivuga ariko ukibaka n'ukibaka niba mureba kure ibyagaragaje bigomba guhuza n'ibyagize bite ibyavunyishije byatangajwe byavunyishije mu ruvunyishirizo ubutumwa bahawe nawe tujye kubashaka kubifatika tuko denge iri yageze ati n'ikimase cyabyemeje turere guteranika kandi batere hari timbane yabyemeje tukimase tikyangwa se kana kabivuze ko buri umutabazi nimara ko byabyemeje bagaye uri kimase yabyemeje cyangwa nta byangwa iki cyangwa imbe ivunyisha rwe hejuru rya banyiru bwambe nibo batanze amategeko uko bigenda babivuzeho nuko akabigeza muri rubanda babikatidire kuko bashaka bifatika dore nka niya ikimasa batwara kibaze nuza akazanye mupfumu mukuru tararabyereka turarabivuze
ariko wundi ko iyo ribanga rikomeye cyane nuko ngo aba abo hasi bikabifatika nyine wagize bifatika none byo bifatika rero ntibashobora kumva bidafatika ahubwo bidafatika byo metafizike nawe ari kumutagara ho hejuru ndavuga ngo n'uwo mwajyaga impaka bimusaba ko arenga umutagara yego cyangwa iyo mwavugaga hari icyo wongera muri iki cyangwa niba ruhari yewe ndahari urahari ndahari mana uri kuwe umutagara se ndafi wa munane wa munane ndafi isanzura rwose wa munane ngo Yezu niwe imanza yari yarari wakenda umwanya w'abatumirwa rero turacyaburamo iminota igeze kuri 6 turacyabura iminota igeze kuri 6 ndabizi babategura amatelefone kugira ngo baze kubona uko batuvugisha abantu babatwandikiye ubu ngubu mwafasha mukanyobora gusanana n'ababyeyi muzi banjye murakoze gusanana muraho bene rage usabana murakoze bene rage bene imana nitwa murangira mwafasha mukambwira izina ryanjye risobanura ya kandi mwafasha mukanyobora gusaba ariko nse gusanana ubwo wenda no gusabana n'ababyeyi banjye n'ababyeyi muzi banjye murakoze aha undi yitwa murerwa ati bene rage bene imana kamera no ikaze turiteguye ishema ry'u Rwanda nawe ngabo ya Rwanda mubisobanura neza nk'aho muri impanga ni umurerwa w'Inyanza bene rage bene imana muraho ni ngaho nimukomereza aho ngaho rwose mutubwira ibyo tutazi umukunzi wanyu witwa bategereze abo nibo banditse ubutumwa bugufi wenda twakomeza cyangwa se wenda harya tumaze iminsi ibiri tuvuga ibindi cyangwa se tutanaboneka dushyiramo ibiganiro ariko ubushize twari mu bishyira yagenije ndabyibuka ikiganiro giheruka twavugaga ku bijyanye harya twe twavuzemo urubanza rukomeye rwo gukemura cyabanje mbere gato cyaravugaga ngo urupfu gupfa no kuzuka no kudapfa no kuvuka ubudapfa no kuvuka gupfa no kuzuka ni amahame abiri ahanganye twongereho ko iby'urupfu no kuzuka byazanywe n'abantu nake mu kuyobya isi mu biganiro twatanze na Colonel Tom Close kirimo ibijyanye n'abantu nake ibiganiro bitatu babibona ku biganiro biheruka yagati 380 gusubiza kunoza twabivuzeho abantu nake baje kuyobya isi nibo bazanye ibyo gupfa no kuzuka ni nabo bibye umushinga w'Yezu kamerano uvana uko wari umeze ujyana i Roma bati yarapfuye arazuka bati urupfu rwe bazanira umusaraba ese bari bagamije iki kugira ngo baheze isi mu bwoba no mu bujiji ibitariho bakomeze bavome ubu uyu munsi aka kanya amadini yose ya Yesu kamerano karemano urumva uvuze ko wapfuye akazuka wababajwe cyane uzaza kurimbura abakora inyabyaha iyo nzira niyo baremewe amadini menshi akwira ku isi yo gutera ubwoba no kwiza bwoba yari twamenye ko agusaba iyo mana karemano nayo itariho yaremwe y'imbaraga ihora igira ite iyo njye niyo karemano ina ntabwo kwiyoboka ku ngufu utanabyumva kwa Muhammad utabyumva nuko uza ahora ifite agashoka ukanarwana rwose uza ufite iki agashoka ishaka kukwica kandi agushyira mu muntu utarangira iyo niyo abantu nake baremye bayobya umurimo wa Yesu kamerano bahinduka karemano n'imana karemano ndabantu bake babizanye bavahise abo bavahe kuri nibiru nibiru ni iki se erega ubivuga nk'aho ubibwira ko ayo masi tuyazi uze kuza ngo ugitabo cya inki Lost Book of Inki abantu n'ibyose ariko abantu bagomba kuba bizi baze gusoma kuko icyo kiganiro nyine bamaze kurwana meza nibura barebe ikiganiro ngo cya 281 baze bongere barebe icya
ndakibabwira mukanya byegano byo hano ko nuzo kurwana miza ni ikiganiro tom ko twagira nyine cy'amagana 3081 rimwe icyaje kurikiye ni cy'amagana 387 ngo ari cy'akabiri ijya gatatu ni cy'amagana 388 kizwe nyine ndasa na Tom Close ubwo rero abo bantu naki baje bigaruye isi niho badukanye ibyo gupfa nuko umuntu apfa nakuzuka kanazuka cyo macyajo mu gihe mere cyakoze n'ubuririho nuko ibare da ahubwo ndituvuka ntibaryambara umubiri nk'icyo riza kwambarwa mushobora kwigakira kuri nosi no budapfa no kuvuka bihanganye no gupfa no kuzuka byo nibyo twabonye mu kiganiro cyari cyabanje icyagikurikiye rero ni ikivuga ngo iki ni ikivuga iby'igihuri igirizimu ngo fora ndinde ndiho ndinde igirizima twabonye ko igirizima ni iritarihuri ririmo umuco ririmo ibare ry'isoko ya byose na bose bari ku nkoko kuri twe nk'abantu ni ibare ya soko na byose na bose nk'umuremyi wacu cyangwa watubyaye ubwo iyo tumenye imana kamerano tuba turi n'igirizima rizima nanone noneho tutabimenye abatazimana karemano kamerano bagenda muri kamera karemano ni igihuri ni ibihuri ni ibihurihuri barahuritswe nitangaje ubwo babigiyemo ariko bagiyemo bagomba gutarurwa batijwaho bagatarurwa bakinjira mu rugo rw'Imana kamerano aho ngo nyamuzindu ko bazindutse akibagirwa kuzinduka bagomba kujya gute gutarurwa kugira ngo amuvune barwiza kurwa muterezo ngo umwana wa Yesu abatizwe aravumwe ngo ntazabona amata kuri nde kuri umwami nkuba kunyamunsi hasi n'umwami mu Rwanda niba ngo uburere abantu bari gutarurwa tuba twabonye ko ngo ku munsi ku gitaramo cya mutaramo mihigo ndagashyantare uw'intwara avuga ibigwi bye w'ikigwara agati yagufata ngo bamuhaye igihuri ngo nabaye ikigwari nabaye igihuri bari kubwira intwarane zatwaranye mu mana kamerano natwe tuzatwarane mu tube intwari twakongera kuyoti kuba ibigwari tuve ku kayiso k'ishuri twanyweragaho twiyengire ku ntango y'umwe abo bantu bose bakurikiriye tuvuga bari baratarurwa bari batende narahuritse yabaye igihuri nta gihujwe n'isoko ya byose na bose kuko ninje mu mana karemano yanu naki idafite ahure n'imana kamerano na mezemo urugo buri rero mba ndigirizima rizima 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 ibyo twavuze ubwo nibyo twavuze mu bintu bibiri navuze kongera icyo tuvuze mu kanya cya gihango bayeho na gihango ibintu bitarabayeho yego ariko mu buryo bugaragara uwo yabayeho guhabwa izina rihambaye cyane ryo muri miti dimension ya gihanga banamuha byinshi yakoze n'ibyo ashobora kuba atarakoze ariko ibyo atakoze n'ibyo bamwambitse byo bamwanjirije akomeza kutubera umurage kuko twari turindiriye muri we ubuturu rubyaro rwe wa gihanga wa gihanga mureke karame ntukoma yewe ndaho ndakoma urusenge nivaniye mu mutsindwa wa musaza uzo musaza wakazaniraga byamuruje kugira ngo yemeze umukazana umukazana bakamenya ati kizi n'umwe gite n'iki yose ni baza kuyamwemere bashyikirana nyine amukiramo atari kose kwavuga gameje bimeze bitutse kivu ngo ine yikiriye si ngoma ngo mpanga muri kazana we ine yikiriye si ngoma nawe uri gukoma washikiriye byageze bitse demanda baneza amatwi baneza amatwi rwose ngenda nkurura mbyumva none se twabandi yego reka dohe dukurikira twumvike bavuga katwe twerekerayo hanyuma tubabwire yuko mwebwe muduteza amatwi abashaka guduhamagara kuri telefone ni 0788 33 56 569 cyangwa 073
karindwi gatandatu zeru icyenda gatandatu icyenda icyenda gatandatu nuko mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatandatu Buhigiro Jacques abahuye n'amage yibasiye uru Rwanda abayiyandikiye iyi ndirimbo agahinda karakanyagwa nuko ahanini yari abitewe n'ibyamubayeho we n'umuryango w'icyo gihe ubwo yari atashye agiye mu biruhuko aho yari avuye kwiga i Nyanza muri koleje Kristo Umwami maze yari avuye muri Kristo Roi Buhigiro Jacques hanyuma ahita yandika ino ndirimbo ngo agahinda karakanyagwa muri mirongo itandatu na gatandatu guhinda yari abyara bitewe n'itandatu kabiri abanyeshuri se n'uzi yuko icyo gihe byagenze bite mirongo itandatu na kabiri mu kuzamura hari igihe ngo abanyeshuri bigeze kuvanwa mu mashuri cyane cyane irindwi kabiri ahangaha rero iwe yanditse itandatu gatandatu hanyuma ayandika nk'igisigo aza kuyinonosora muri mirongo irindwi na rimwe ayiririmba no kuri radiyo Rwanda ayiririmbye kuri radiyo Rwanda ariko ntibyamugwa neza hanyuma aza kwiyambukira yigira mu Burundi nuko yatangiraga agahinda karakanyaga yacurangaga imineke imwe gusa agahinda karakanyagwa kakugugona nk'imaniko ukamanuka hadacuramye agahinda karakanyagwa ngo karakunyuka kakakunoza ugahinduka nk'uruzingo ugasigara ukura inkozi n'inzara turabategereje rero mwebwe mushaka kuvugana natwe kuri telefone batuha telefone batanyuze mu gahinda ngo karakunyuka kakunoza rwose ugahinduka uruzingo ariko hari igihe cyagize abantu bari bagahinda ntabwo muzamenya uwaruje abandi kukaririmba hari uwo nguwo wavuze ngo agahinda karakanyagwa yavuga hari nabwo uvuze ngo amahirwe yanjye avuga ngo agiye hehe warasaba abandi bakarongora akazana n'urugamba ngo mbariza ikindi wa mukaka mbariza ikindi wa mukaka ariko uje kwishyiramo twumve turi ndaje nyinagemo rwose mbariza ariko nta kaga dufite yego anavuga ukuntu bagatsinda rero uko munoza muri yango ifite agahinda aho yicaye hose usanga nta mwanya yego reka twumve ko niba ari abaza cyangwa twikomereze yego tuba twumvaga cyangwa dushyiremo mbariza siramo nta kibazo nibaza turagera turabumva ariko urumva ko ntabwo yaje ari kubuhe murongora ari kubuhe mutagara namubonye radiyo imanzi halo yego muraho neza muraho cyane muhorane amahoro y'imana kamerana yego yego namwe ntihabe umugisha jefasi rero yego tubateze yombi ubashije guseruka ngo ataramane namwe yego numvise mwaduhaye iri rero ryo kongera kutuzura ryo gutuma kongera kubakira ku rufatiro rw'amateka muzi cyangwa se y'abakurambere bahanze u Rwanda ariko ngarutse inyuma gato kuri iyo ndirimbo n'ubundi duva amateka muriho muduha n'ubundi iyo tugarutse muri ndi umunyarwanda biba bitubwira iherezo ry'agahinda urumva ko umucuranzi nawe yavuze ati agahinda karakanyagwa kugira ngo rero amateka ariho aratugarura kugira ngo nitwubakira neza neza ku butwari bw'ababyeyi bacu ako gahinda n'ubundi kazanyagwa icyo yifuzaga n'ubundi kiraba cyo iyo gituma rero buriya agahinda muri ya mibare tuya tuvuga kavuga idini kavuga n'ibindi ariko ngira ngo ibyagiye byose biza kudutandukanya no kubana n'abakurambere muzi bacu ngo tubigireho ubupfura tubifura tuba abana b'imfura tumenye ibyacu ngira ngo nicyo iyo gikorwaho kuri iyo radiyo yo kongera mbese kuba ijwi ry'imana gasani nenge muri kibogo ubwo niba tubona muri ya mibare ari magana atatu mirongo itandatu na gatandatu bivuga ko isi yikaraga izo nshuro ngira ngo iri gusubira neza muri rwa rugore mwahoze mutubwira muri ka kadomo ariho gihanga yabashije kongera gushyira ya mirasire cumi n'itandatu agaragaza nyine aho aherereye aho azongera kugarura urumuri
kugira ngo abe nyabyo koko abende abihanga cyangwa ukavuza ati abihaki witorore muhamye intego nkanje noneho birari ari we roho cyangwa ibanze abarangire inzira yo kwisazura mukuri mwatangiye mu ngendo za gihanga mugenda muvuga ba gihanga navuga nka batatu bavuze gihanga roho na gihanga bintu na gihanga muntu ariko reka tugaruke ku izina noneho ry'umuhuza wabo ba gihanga bombi babiri wa gatatu uburyo yabihuje neza ari nabyo uyu munsi mwahoze muvuga Regisi Kagame yakomojeho ari kubwira ubwabyo bubikwa mu myanya myakura ndengampano y'abareba kure kugira ngo igihe cyabyo nikigeze zuba ryo gukiranuka ari ryo rya zuba ryo hagati bibasha kubamo irembo bivoma ku mutagara w'inkuba hejuru noneho iryo zuba natwe reka tumurikira bari aha ngaha noneho tukamenya ibiri ku mutagara wundi ibyo nibyo ababyeyi bacu bifuzaga nuko byabashaga kuba babirebera mu biroriro bya kure bikaba ngombwa yuko babivuga nko mu bisigo mu migani ariko bari bazi neza ko esirasiyo cyangwa se inzira z'Imana kamerano zesitawe cyangwa ziciwe mu bwongo bwacu zizagera igihe tugakura tukava ku bwana tukaba abasore tukaba abantu b'ibikwere tukaba n'abasaza tukinjira mu bujyanama bw'iyo Mana kamerano ku buryo ya myanya myakura ndengampano ndengamashuri ndengagahinda ndengamateka atari ayacu ko bizagera igihe iyo myanya myakura ikozwaho ya myanda yose twagiye dushyirwamo n'abo bantu badushyiraga mu mipaka iyo yamara koga noneho ikaba nk'insinga cyangwa inzira z'Imana zituremwemo noneho ryabarebanga rikabagarwa tukabasha noneho kumenya gutekereza noneho kw'Imana kamerano reka twigarukire mu muhuza utwitwe Mena Ganza ari naryo zina Regisi Kagame atigeze amenya ariryo zina ngo iry'ubutuye ubututsi reka tumushimangire cyangwa tubwumve ariko bitandukanye nuko abazungu batari bazi ubwira ubw'u Rwanda babivugaga ubututsi byashaka kuvuga Imana mu bantu niba Imana mu bantu babaga bazi kwibaremwemo ibarimo muri ya mibare y'izuba cyangwa isanzure y'izuba rivoma ku mutagara w'inkuba n'umubare 127 noneho afata rero Mena Ganza kugira ngo ahuze bya bibi Mena ubwabyo n'umubare 33 bivuga ibihe ari byo biva ijambo Mena cyangwa Amena noneho we yafataga Mena bivuga ibihe 33 noneho Ganza byo byavugaga izuba niko kuvuga ngo izuba ibihe zuba ibihe zuba noneho gihanga babaga bazi ko izuba iryo rigiye kubaho ariko naryo bakumva yuko iryo zuba rifite ahandi hantu rivoma kure ariho gihanga yaje yerekana ko ari ku mutagara w'inkuba igihe yamaraga kuvuga ati nazamutse ndenga umutagara w'isi ndakomeza ndazamuka ndenga uw'izuba ndazamuka ngera noneho mu w'inkuba mbona noneho inzu nsa mu butatu cyangwa se mu yandi mugambo inzu aziko nyayo inzu nyayo inyubako nyayo iherereye aho ku mutagara utanga ubutaraga ari nayo soko y'amagara soko y'ubuzima soko ya byose na bose na twese ubwo twigarukiye kuri iryo zina cyane turimareho akanya turaza kumenya gihanga ababyeyi bacu bavuga ngo niwe gihanga wahanze inka n'abana cyangwa se agahanga byose ubwo tubonye Mena bivuga ibihe ari wo mubare 33 ari nawo Yesu witwa yenda ushobora kwitwa Kibogo ahandi akitwa Muhammad ahandi akitwa izina runaka bitewe naho ari yaje amaze gusohoza ibyo bihe byose ko agiye kuba zuba ryo hagati ari naho muzajya mubona mu ngenga bihe bita ngo ni zuba ryo gukiranuka rizabarasira noneho abantu bakava bagakinagira nk'inyana zo mu kiraro ubwo afata Mena bivuga ibihe noneho ibihe zuba bivuga ngo nibyo bihari ko biragengwa na zuba riri hagati noneho uwo mubarumva niba ari ibihe bivuga 33
noneho mena bikavuga 47 ubwo nanone agarutse ari izina rya Gihanga nubiteranya aho ha aho ngaho urabona ibimana urabona umubare 48 nibyo bazimizaga baba kurambere bakita imirasire nako bakita ibimanuka kuko biturutse kuri zuba babonaga n'ubundi mishwarara y'izuba cyangwa imirasire n'ubundi nta kundi bagombaga kuyita ariko ubwo babaga bahuje mena bagahitamo na ganza byabaga byishwe 48 bikitwa ibimanuka bivuga igihugu rero bivuga igihugu noneho muri ya mibare y'isanzure ariyo Gihanga yavuyeyo akaza kubona na rwamba ryo zuba kugira ngo noneho abazabasha kugenda urwo rugendo rwaho yahamirije intego bazabashe kumenya ubwo bwiru neza bwahishwe ku mutagara kandi iyo mishwara y'izuba cyangwa iyo mirasire cyangwa urwo rumuri rujye rubamurikira bacyambaye n'iyi mibiri ku buryo ibyari imipaka byose ibyari imiti n'ibyari inshoberamahanga byose abazabasha kumva neza ubwiru bw'u Rwanda bazajye babasha gutekereza no kureba no kumenya nka Menaganza na Birari wazamutse akabasha kugera no kumenya ibiri ku mutagara wa gatatu cyangwa umutagara we nk'ubutanga ubutaraka ubwo twari tubonye 48 bivuga igihugu bivuga ibimanuka gatatu bivuga kubaha Imana noneho wakongeyeho noneho iryo zina yazengurutse akagera ku wari ubitse ubwiru bw'abasangwa butaka ari we Jeni rya Rurenge ahita amumenya amaze kumumenya ahita amuha izina ry'ubwami noneho ryitwa Gihanga nubwo ari yari riherewe mu rugo ari kubera intego yavuze ati noneho ntabwo uri Menaganza ahubwo uri Gihanga kuko uhanga mu intego zaruhije zari zatunaniye ariko yagezeho noneho iryo zina rya Gihanga rihamywa n'uwari ufite ubwiru noneho bw'abasangwa butaka ubwo bari icyo bari bategereje mu yandi magambo wari umuhuza wambaye umubiri ariwe Gihanga muntu uje guhuza uje guhuza n'imbaraga yabaye Gihanga bintu n'imbaraga aje guhuza n'indi mbaraga yitwa Gihanga roho noneho ya roho rero ariyo yitwa ibanze cyangwa se indago cyangwa se gahunda ubwo no kuvuga ngo uwo ibintu byose byari bitangiye kuremerwa muri we bigendera kuri gahunda nk'uko ibintu byose bizenguruka rya zuba ryo hagati kandi ibintu byose ayo magara agise cyangwa ayo masi akazenguruka iryo zuba nta gikoze impanuka ikintu cyose kikagenda neza mu mwanya wacyo kubera yuko byabaga bifite aho bivoma kuri wa mutagara w'inkuba noneho rero amaze kubona irya Gihanga byongeye kuri Menaganza 48 wongeyeho nanone 47 bihita bibyara umubare 127 bivuga Imana mu bantu bivuga ubututsi aribyo byashakaga kwerekana Imana mu bantu noneho bagashaka kuhashyira rero icyo kimenyetso cy'uko abanyarwanda bafite bifite mu Imana ubwo umwami wese aho yabaga yateraga igiti kifitemo uwo muzi aricyo bitaga umuvumu nawe ukahwana n'umubare 127 noneho rero wakongeraho Rurema cyangwa se ikirere noneho kigahagararirwa hano mu isi y'u Rwanda hano n'isoko yitwaga Gipfuna bihwanye n'umubare 73 washyira rero kuri bwa bwiru nabavuze bwa Menaganza na Gihanga yakuye kwa Jeni rya Rurenge niyo mpamvu uyu munsi hagomba intebe y'abasizi noneho ibyashyizwe aha byose bigahita bisiganurwa hanyuma ba bandi batuzaniye Imana karemano noneho bikaba ngombwa ko batsindwa nta mpaka n'Imana kamerano basanze hano yarayoboraga abanyarwanda ikoreye imbere mu myanya myakura yabo ubwo rero bamukeba babo niba barafataga hano ubututsi hari abafataga ubuzungu byose bari umubare 127 ubwo rero hari hagiye guhangana kugira ngo noneho abantu koko ese koko abavoma mu Mana kamerano n'u Rwanda cyangwa n'u Rwanda rw'ino cyangwa abavoma mu Mana kamerano n'u Rwanda rw'iyo rwabaye nyamuzinda rukohereza intumwa za rubunga zije kugira ngo abantu batongera kuvoma kwa Menaganza
noneho wahawe bwa bwiru noneho na jeni rya rurenge nitugaruka rero muri amateka muzi yacu rwose tuzongera dusubirane urumuri turebe nkuko bakurambere muzi bacu barebaga numvise ko banahamije banavuze ko abandi b'u Rwanda batirwaga baraguza ahubwo imyanya nyakura yabo yahitaga ikomunikana cyangwa se yuzuzanya n'isoko ari cyo bitaga ikirezi uhoraho uyu munsi cyangwa se rwogera uyu munsi none yahagarirwaga n'ukwezi kwa Gicurasi ariko kwa gatanu ni nayo mpamvu tugeze muri Gicurasi buryo umuntu ashate yamenya ko ibyashushanyaga kubaho byose byahise byimukira muri Kamena Kamena nayo ibifite umucurabwenge navuga ariwe witwaga Kazi cyangwa se witwaga Irema buri kwezi kuba gufite icyo kuvuze niho rero niba tugeze muri Kamena twageze kuri Kazi noneho wabyaye Gihanga Gihanga akadushoboza kuba iyo nganzo twakagombye kumenya ngo Irema rero twarigezeho none turaza kubona ababyeyi bate dute Gihanga na Birari ngo baturangire inzira zo kwisazira mukuru ubwo buri kwezi kuba gufite umwigisha wisanzure utibeke udahusha intego nituramuka tugiye neza tugendeye muri uwo mujyo w'abakurambere muzi bacu tukabaza Mena aribyo ibihe tukabaza Ganza ariwo Zuba tukabaza Gihanga ariwe noneho ukorera mu bagaba abo bagaba bazajya bagabira buri myanya myakura impano ndengamano impano ndengamashuri impano ndenga siyanse impano ndenga ibyari ishobera mahanga ndumva rero mbashimira yuko uriho mutukorera umuzuko yose mukore bikwira byose noneho tuhore noneho tuganje mu Rwanda rwa Gihanga ariko dufite urwo rumuri rwabo bakurambere muzi bacu nabo bavumaga mu mana kamera ndumva rero nabashimira ahasigaye reka n'abandi amabare banga yabo abangiye muri uyu mubiri akomeza twikurure byose twese turushaho cyane gukuzanya kubera ko impano ziri muri iyi mibiri ziratandukanye ariko nitujya tworoha tugaca bugufi tukumva ko impano y'ingabo ya rubanda yabagara iri mu yahaba umugisha yowasi impano iri muri ishema ry'u Rwanda yabagara iri mu yamurekezi umuntu wese akiyoroshya ntaremere mu mazina ya myanya myakura ye irajya ibasha gukurwaho icyo gihu cya bwa burezi burozi bwaturutse ishanga buzanywe na ba rubunga bagira ngo babuyereze amabare banga tubangemo adasubira mu nganzo nkomokomana kamera naho reka duhore tuganje mu rwa Gihanga ngomizana murakoze cyane arakoze cyane yo arakoze rwose akoze cyane yo wasi rwose ni wemere kumarira mwanya abandi bazajya barazinda nabandi namwe urubuga n'urwanyu turacyafite amadakika rwose kugira impungenge bahagarika yose kabuka kayirute urabakomeje we bakomereje kuri twari turi mu babiri yose ni inyunganizi cyane katwakire nonde radio imanzi hello mahoro y'imana ugabanyije na radio mwirira nk'imana namwe radio radio bagiye se ajyanye nayo ajyanye ni radio abashaka kumvisha abataramyi bari kumwe buriye yego namwe mwese turabategereje kujya dukomeze tuganire runde radio imanzi hallo hallo radio imanzi yandirimbo niyo no kuhira kaga nyina kaga buriko n'abadage ngo bitwa kaga buriko muri bibwira naka nana n'itini ngo nagahinda radio imanzi hara bene mana bene radio bawa mugabo ndiho ndashima imana kamera no nirondera ubwo rwakwitonda akaba ku isi wa nyina bose bakarema abo mwega bo muzira futi abo wazukuru wa kiboko rwose
nukuri nishimye cyane aho umugisha ashyizeho noneho umutemeri ashyizeho umupfundikizo kabisa kuko kuri ba Gihanga narimye nageze ikibazo se bari aba Gihanga batatu mwavuze bahurira he na bwa butatu butagatifu ariko nyamara kuvuga ikiganiro umwanya wahawe umugisha mese numva icyo nkuyemo sanze byose ni kimwe kuko byose bitugarura mu ibare ryacu bitugarura ku isoko noneho mwakomoje kuri uriya muvandimwe Alexis Kagame buriya ni umuntu nkunda cyane kuko indasano ze zigira aho zinkora zikagira n'aho zingeza arumva cyane cyane hariya buriya gatoyo gato nituvuga indasano ujya witonda yego witonda indasano yo ni iyihuze indasano ni hariya amagambo aba yanditse witonde indasano anyujije mu ndirimbo anyujije mu bitabo yanditse uravuga Kagame cyangwa uvuga Rugamba Alexis Kagame uravuga umwanditse umwanditse kuko ari Alexis Kagame babiri Alexis Kagame nk'umwanditsi nk'umuririmbyi oya nk'umwanditsi kandi oya tubwire ni Alexis Kagame uva indi imwe na Kagambage cyangwa na Alexis Kagame padiri uravuga uwe mukuderanja ngiye ndi kuvugurura uva indi imwe na Kagambage wagombye kubisobanura neza ariko waba waduhabije arangize ngo ni mwene bitaha urwina hari indirimbo yaduhaye njyewe nayo sindasano kuko ndayikunda cyane naba niyo iyo niyo irimo igitero kivuga ngo si byiza na gato biteye isoni kuba umunyamahanga mu gihugu cyawe kandi uzi ubwenge waraminuje ugomba kubera urugero bawe urumva aho ngaho nta na kimwe yari yasize yarabivuze wa mugani kandi turaba bafite benshi barahari iyo bageze iriya baribagirwa bakumva batanagaruka i Rwanda kandi batazi yuko ariho hari isoko ariho hari isoko y'ubuzima bwa muntu rero murakoze nta byinshi ifite byo kuvuga murakoze cyane rezira bwa umudiho ni umudiho twegerane tubyine duhimbarwe mu kabyaramo ngahuye Alexis Kagame impanga ya Kagambage Alexandria turakomere ku muco w'iwanyu akaririmbo karuzira abugo bakunda cyane rwose rimwe rimwe ajyana acishama kana gatoririmbira aturamenye rwose ikibondo cyanyu uramenye rwose urakomere nyabusa ku muco w'iwanyu ati nk'uko icyuma kimwe gikonje kinanira inyundo y'umucuzi urananira nawe ibyagushuka byaguca ku muco w'iwanyu ngo si byiza na gato biteye isoni kuba umunyamahanga mu gihugu cyawe ngo kandi uzi ubwenge waraminuje ugomba kubera urugero abawe noneho umva igitero agira ntekereza yuko ari naho ruzira ubwoba akunda gushamika ngo umuco udushamika ku bakurambere ugatuma natwe twegamirana ngo uramutse rero wigaritse ngaguhengera k'ishami ryahabutse ngahora reremba mu byo wabo byose kubera kwigira nyamwigendaho usanga rwose yararindagiye mbese yarapfuye ahagaze yari yarasonye abandi rugamba bavuze ngo ngo umuco wamubyaye abacumuye asa n'ishami ry'ihakana ryatoshye ubundi komisi hari umugabo wajyaga avuga ngo asa n'umuntu na nyina mu gihe se utegereje abandi muri iyi minota igera muri 12 se tube dushyizeho mbariza hanyuma reka mushyizeho mbariza unatubwire ibyayo mbariza ikintu ha mukaga mpinga amasaka urugamba kanya na guri nyakanga
ariko rugamba ko yarasibaga nawe ngo mbarize ikindi ha mukaga ninga masaka urukamba akageza muri nyakanga yajya guterera kanga ntageze ubwo aba mahondo mbariza se rwa mucyo nkunda ese ubicyo nzira niki urumva ko ndirimbo ye kirwa mukaga mbarize kirwa mukaga uziye byo twanabonye cyangwa ngo kaga n'abadage n'umukuru n'ibyo tukavuga ridini n'agahinda ndo umunyarwanda niki iherezo rya gahinda nawe umunyarwanda ubundi rero buriya buriya ibyo twanyuzemo byose byabya amadini byabyiki nibyo bituma imbaraga zikurimo zivomerwa babi batagira iki batuye ugira ibikwambura imbaraga ugasaba igishushuka uryo uzuko ari byinshi ibyago tujyamo hari igihe tubyitera bavuga ko ngo iyo ukomeje kugira ubwoba no gutinya kubukurura ibyago ubizana hari umuntu ari kuri telefone yango adayimanze wapi none rero kwiheba niko gupfa ngo mbarize ikintu wa mukaga yego akenshi iyo ukomeje kwitegereza ibyago byawe ukajya ubyitegereza uvuga ngo niyi kiraje ibyago biraza burya niba babizi biraza simvuze ko ari utapfushye utagira gute ariko akenshi ibyago bizanwa n'ibindi mu yindi ndirimbo bavuze ngo ibyago bica mu byanzu by'amaganya niko rwa mbere ririmo reka twumve ikintu gitero abantu bose bagahaguruka sha rimwe noneho twanga guhaguruka twebwe turi abaseminari z'abizi n'umuntu abasaza yinjiraga barahaguruka aratureba aratubwira ngo mujye mwiyicarira urumva rero ntabwo yari agifite ishema nawe mujye mwiyicarira nka bariya bose nuko abasaza barabakomoreye nawe ariko yakoraga nk'umukoroni imbere cyane oya uko kupe yinjiraga n'ubundi ariko uziko yari higaga n'uwaga na kupe kupe ntabwo bahagurukaga kandi nawe bonjo n'umwaramutse kupe yarakoraga nawe cyane ahubwo kupe yari umugusafuwe muri linguistike nyine kandi undi we cya iyereste cyose ari iki yego ngakomeza twumve iki cyo kunumva kinakomeye ngo bango kumbwire se numve bango kumbarize abo ushaka bango kumbarize abashaje mbariza abandi uzi bose ushima mbariza abo uzibagira inama mbariza ubigeze ku mana kandi gambariza abantu bakurikiye ibiganiro bose ibi ako gahinda baragataye barabizi ubuhamya bwose tuzuvanga ni ubuhamya babikwibwirira nuvuga ngo menye kuri imana menye imana kamera mureke kubihuri yego ngo nikubanze mu mashuri ngira ngo nzajye nshushanya naba nashatse gushimwa nk'iziringa nk'agashuhe nkaziringa nk'agashuhe bati nta shusho ikaranga mbariza se rwa mucyo nkunda ibaziye muri korodare muri koza amashuri ngo nshushanye ngo nawe nshatse gushimwa naziringa nk'agashuhe bati nta shusho ikaranga nta bishushanyize yawe nta kitarafite nta kiyenzi
timbare zikindi wa mukaga na umva cyo nkunda kurikira epo mbogo icyo gikurikiraho yumva umva ni kuwande mu mashuri nyirango ngaje shushanya gatangire wari off eh aravuga ngo nkundi nkuko kugikumba zose nazigize inkungu yego ngo nizo ngweza bukungu ngo nizo ngweza bukungu zaje kubona ihembe zirahaba zihunga mbarize rwa mucyo nkunda ese ubu icyo nzira niki inkaho yavuze ko rero iyi nkuko donc iza inkungu zica amahembe ngo zibyohe cyane noneho aza gushyira mi ihembe ngo zirahaba zihunga yaho Nibaza yagize umwaka uzikagurishwa nibaza aribye nibaza aratarinye ariko urumva ko yashatse kugira ngo agwize ubukungu azanye mindi idaciye amahembe buragenda buragenda ngomba rezo mbwira ahane hepfo nguke ahane hepfo bangu kumbire se mumpe bangu kumbaiza bushaka bangu kumbaiza nahanga harimo complication ngo bangu kumbwire se numve bangu kumbariza bushaka bangu kumbariza inyikirizo abashaje komeza kukindi kukindi kuko ni inyikirizo nako twakibonye n'uri inyambo z'inyamibwa zisa n'inyanga mutsindo n'inyanga mutsiza nkaza ku rwogera zikarisha nziririmba umunsi umwe nsibye ngo ndebe zishira zizirungu zirayira zikagodi wazi mashumba wabute kigerayo kongo zararangiza arwa ibintu zigashira zarwa igipomo ikindi cyuta ni kintu Zizi mafaranga ruzo kwiyumva mukanya haje muri kimufaranga Muri faranga nk'abandi Muri faranga nk'abandi kwezi kwashira nkayo Okay kwezi kwashira nkayo kwezi kwashira nkayo Mwenye taranga nga wandi Hashiri saka yoka. Ariko byarayoka. Uzuba muri iminsi byarayoka kurusha bintu bintu nabonye. Ubundi rero ibyo byuho byose. Ibyo byuho byose. Bituruka kudasuzwa n'isoko ya byose dawoze ratwise. Ubwo rero ugira ibyuho bihoraho nibyo bita tuzabyiga neza da muri siyansi y'ubu ibituma tuvuga metafizike ubu hari siyansi ibisobanuye twa quantum physics quantum physique quantique buri uko ifaranga rikugeraho ukaba wagira ukagitira n'uyu ahaye ubu muha buvumo
ubundi ugomba gutemba amafaranga kubiyabonye umwuku yakiranye nibwo agwiramo cyangwa nibwo gutubiramo uyu yakiranye ubwangu ne ngo yabawe ngo nimba nyamasiye n'icyo uvira gutyo ndayatanganyamare n'uyu ahaye umuntu umeze nk'uyu yavumye ngo ariko usha amafaranga nawe umuvumo umutongera umeze nk'uko ariko uyu yakiriye ni byiza mbonye nanjye bigiye kubiramo bigira bityo ikumishuro ziga nizo yataze reka tuyirangize twanze igisubirizo mu ndirimbo yitwa iminsi mibi kiramo icyo kimwe iminsi mibi iye iminsi iminsi mibi ariko rero ntabaciye mu ijambo uyu mugabo n'ukuri yabaririmbaga ibiriho kandi kenshi ibimubaho nibyo ati ndaje nganje ndaje ndatsimburuka reka tubivuge gatoya reka tubivuge gatoya hanyuma duhite twanzura murakoze Rudakobana rero nkomeje ibigwi nikomeze ibigwi tukaba rero turimo tugana ku musozo aravuze ngo rero ajye urongo iminsi imwe ntigire intege ugira itsinda yawe intebe ntigire intere niyo twabaga bazi kidura mu kaga kuko bishe kabitekerezaho uwihaye intebe niba uri kugira intebe ukabuza za nkuku mu gikombo ukabura amafaranga akayoka byose muri make byose ni wowe ubijya wowe bitera buryo hano rero ntihavuga hano ni hasoza avuga ngo nsanze iminsi mibi nsinze uruheno itsinzwe uruheno barangije nsanze iminsi mibi itsinzwe uruheno ntabwo izatuma mpemuka nzayihishira ibiyihinda nzayihishira ibiyihinda nzajya nyitega ibyiza cyane maze iyi cyahe mvuga ibigwi nyuma rero ati genda ubwire nisigaye hirya uti natumye iminsi mibi kuyindi minsi mibi genda ubwire nisigaye hirya uti murakizwa no guhunga umukinzi usumbya abandi nkubito Rudakubana yaratsinze urumva ko ariho yiremamo ubu icyizere bitwavugaga aya ni ubuntuza ubudaheranwa ntashaka guheranwa n'ibyo byose kazi kubita ikasubira yari igahunga nawe ikingura irazi ikagize ni mu gitondo yarabivuze ngo iza mu gitondo igakomeza nimugoroba ibyo bikaba biba biri ngo agahinda agashira akandibagara uje muri ibyo warangira ubundi ugomba guhagaza uwo nguwo ati burya iminsi mibi ni ubushyo ntishira inyuma na rimwe haza nk'icumi inyuma hari ijana iza nijoro igakura iy'amanywa ikujisha ikugwa mu ijosi ikujisha ikugwa mu ijosi burya iminsi mibi ni ubushyo ntishira inyuma na rimwe haza nk'icumi inyuma hari ijana iza nijoro igakura iy'amanywa ikujisha ikugwa mu ijosi ujye ucutse impaka z'ubutitsa ube impangare itagira impiza maze uhandire impuzo zose iminsi mibi ijye iruhera inyuma nizo tuyikingurira nkuvuga ngo arya nibyo bya bintu byo kuba pesimistike na optimistike yego aho hose ni urumva rero ni ukomeye kuri imana ni wowe ubwawe ubyishyiramo yego iyo ufunga ubwo birakwinjira yego n'ibyago birizana bigahamagara n'ibindi
yego hana ravuga ngo minsi mibi imyiza ngo sigaho cyo no hambira uhaguruke ubuzihahaho ubuzihaho ubuzihaho waje ugamije aho ngaho rero afashe cyemezo cyo gusezerera ubwo bwo bwo yego bore cyane ntugire ngo rero ibi bintu ntacyo bivuze hari ikintu bivuze kinini uko mu isi dore teori uko biteye mu isi tugira ibibazo burya kenshi nta n'umuntu wa namugiyango ndaravuga ngo byago ntugahore ngo ariko ntukabure burya rero ubuzima n'ubundi ni ibyago ibyiza ups and downs of life icy'ingenzi rero ni ukumenya uko ubyitwaramo ni ukumenya uko ubyitwaramo uko ubigusanga uhagaze ese urabyakira ese urabihunga ese biragufasha guherayo cyangwa gutera imbere niyo rero nibwo rero kudaheranwa niyo resilience bajya bavuga ngo z'amahanga byego n'abanyarwanda rero buryo ubu ngubu iyo wumvise ibi ngibi tuvuga ubucirira ubwo budaheranwa yego udatinya bwa bwoba wabuze kumva ko Imana iri muri wowe uri n'Imana yego noneho ukabasha kugororokera baba kandi ukabuze ko waje kurindiriwemo kandi ukabuze waje kwiga icyo kiba buri n'irimo mu masomo yego eh kubize uko shema ryo rwanda naho rero yifashe mu bibi naho uranziriraho naho uranziriraho icyo mvuga buriya kubamenya bituvuga nta byakogira ntabyakogira ibyago ni iki si uko biba kwari bitamubaho ahubwo kuri we amenya ko ari inzira y'ishuri ahubwo yamuzanyaho abazi impamvu yabyo akomeza kuba akiriwe akabona n'uko ahangana nabyo mu mutwe ntabwo yiheba kwiheba niko gupfa kwiheba niko gupfa umwanzuro ni uwo kwiheba niko gupfa niko n'amasabo yaririmbye niko yaririmbye Yuvenali Nyangezi umwanzuro wabo nubwo batekereza ngo ibyo twatangire si ibyo turangirijeho ariko byose biruzuzanya kimwe urumva cy'uko muri rya rage ry'Imana kamerano soko ya byose nabo twese duhujwe naryo binyuze mu gihangahoro nimugize byiranga bintu binyo muri gihanga muntu iyo duhujwe nibyo tuba dukomeye nk'amabuye ariko ruze niko Museveni yavuze Museveni ubura muri ho dukomeye nk'amabuye amabare n'umukomeye nk'amabare nyine yego murakoze cyane turabashimiye cyane rero mwe bene rage bene Imana atwabanye mu gitaramo yigisho irijwi iri nijwi ry'Imana gasana imenge muri kibogo hano kuri Radio Imanzi ku murongo mugari w'ijana na gatanu gice kimwe FM ku mpande ya Kanyirambare ahangaha rero dukorera ni mu mpakamano z'umujyi wa Kigali neza neza mu muraru wa Centre Saint Paul reka twikirize ahangaha tuzasubukure cyangwa tuzasubire mu minsi iri imbere tuzabamenyesha ubwo tuzagaruka ku wa gatanu yego tuzagaruka kwa gatanu mu masaha ya saa mbiri hanyuma dusoze mu yandi nk'aya ngaya yego ariko iki gitaramo nyigisho gisubiramo saa cyenda zo mu rukerera ndetse na buri munsi uretse kuwa gatandatu w'isabato ikindi tubibutse yuko mushobora kugikurikirana no ku Rwanda Miza TV hanyuma mukaba mwanashyiraho na komantere reka twikirize ahangaha rero ducyuye inganji muramukana Imana Ingoma Rwanda Ingoma iraza mutishizwe ejo Rwanda uri hejuru Nawagushira hasi kukwaba We bakuzamuye Ingoma Isa Ingoma inyembaraga kandi irimo neza Ingoma Nawarwanya umutima w'Abanyarwanda ngo nsinde niyatsinda we